Ora per quello che so, mi riguagnerò data, gotto me. Imizi yanjye yashoye mu mugezi udakama, aho niho merereye, aho niho ndi, aho niho ntashingura ibirenge, kuko ariho nashyizwe. Imizi yanjye yashoye mu mugezi udakama. Imana ishimwe cyane, ni muri we navumbuye ubuzima, navumbuye kubaho, navumbuye imibereho runaka nagenewe kera sitararemwa. Nkahabwa icyerekezo, nkahabwa uburyo ngomba kubigenza. Sinashyirwa mu mwanya w'ukwiheba n'ubwoba, ahubwo nshyirwa mu mwanya w'abaragwa, umutsinzi, umwana w'Imana wagombaga kubaho nkurikije icyitegerezo cya Data yanshyiriyeho. Ni ahanjye kubimenya, kubisobanukira, kubihishurirwa. Itangiriro igice cya 13 umurongo imirongo twasomye ni 14, 15, 16 na 17 ndetse na 18, igihe Imana yabwiraga Aburahamu uburyo akwiye kurebamo, akwiye kwitegerezamo, ndetse akwiye kudashidikanya mu buryo bwe bwose, ahubwo akwiye kubibona yaranze akanashima, akabibona nk'ibyabaye, kandi ko kubibona gutyo ari byo bizatuma ibyo bintu bibaho, hanyuma ijambo ry'Imana rigasohozwa, rikaba manifested, rigashyishurwa. Hanyuma handitse yuko Aburahamu yaje kubaka igicaniro mu muco wabo aho yari ahoze, mbere yuko ava muri Uri y'Abakarudayi. Bari basanzwe bashyiraho ibicaniro, bagatamba ibitambo byinshi, n'ibyo abantu barabitambaga kuri iyi nshuro byari nk'ishimwe ryo gushimira Imana. Uko nguko niko byagenze. Now ikintu gitangaje ni icyacaho igice cya 14, then tuza mu gice cya 15. Haranditse ngo umurongo wa mbere, hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu. Aburahamu ngo yari atarava umwanya mwana, hanyuma mwerekwa rita Aburahamu witinya, nige ngabo igukingira, uzagororwa ingororano ikomeye cyane. Ongera umva na none iryo jwi ryiza, iryo jambo ryiza ryamujeho. Hanyuma Aburahamu aramusubiza ati, mwami Uwiteka, uzangororera iki ko ngenda n'incike, kandi uzazungura urugo rwanjye ari Eliyazari umunyadamasiko. So Eliyazari yari umugaragu wande wa Aburahamu, so yavugaga ko ari uzacungura ibye, ari we uzafata ibye. Ati se ko nta mwana mfite, ubwo nyine uzanzungura n'uyu mugaragu wanjye. Ati dore nta rubyaro wampaye. Ndagira ngo dutinde maha gakeya kugira ngo nkwereke technicalities z'ibi bintu uko bikora. Dore nta rubyaro wampaye, kandi uwavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. Ndakwibutsa ko mu gice cya 13 twari twabonye ibintu Imana yamubwiye ku murongo wa 16, ngo kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'umukungugu wo hasi. Umuntu yashobora kubara, umuntu yashobora kubara umukungugu wo hasi, urubyaro rwawe na rwazabarika. Well, nibuke ko mbwiye ko azagira urubyaro, donc kumbwira ko izagwiza urubyaro rwe birumvikana ko ari urubyaro rwe ruzavamo. Now agomba kubyara nyine kugira ngo agire urubyaro ruzaboneka. Noneho we aho kugira ngo urumva ni kimwe n'abandi bose, ntabwo yari yatahuye ko iryo hame ry'ibyo yavumbuye rikora n'ahandi. Iryo hame ntabwo rikora hariya gusa, rikora n'ahandi. Urugero, ebu ko avuga ngo Aburahamu nako avuga ngo ati dore urubyaro wampaye, kandi uwavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. Imana yambwiye ati no, uru butaka aha hantu iki gihugu
n'urubyaro rwawe ruzakiragwa. Ariko rebe cyane mu bitekerezo bya Aburahamu ku bijyanye n'urubyaro, ahantu ho yari yarahabonye nk'uko yagiye arahatembera arahabona atanga akiraho n'igicaniro arashima Imana ko ibintu byabaye kandi koko niko byagenze. Ariko hari ikintu kimwe cyasigaye kitaraba, ibyo byari ibijyanye n'umwana, ariko uburyo yabitekerezaga n'uburyo yabibonaga bwari uburyo yibeshyemo. Kuko Imana ifite uko yambwiye, Aburahamu aramubaza ati mwami Uwiteka uzangororera iki ko ngenda ndinshinge? You know, kandi mu gice cya 13 yari yaramubwiye, yambwiye yuko azajya urubyaro rwe ruzagwira. Ariko niba uri kureba ni ukuvuga ngo amaso ye ntabwo yari akibibona, ntabwo amaso ye yabibonye. Ibyo byo ntabwo amaso ye yabibonaga, ntabwo yabibonaga nk'ibyabaye, ntabwo yabonaga umucanga wo hasi, umugongo wo hasi ngo abone urubyaro, ntabwo ariko yabikoraga. So muri iyi nshuro inshuro Imana iri kumubwira iti rwose Aburahamu rwose nzakuga ingororano ikomeye, atekereza ko ingororano ikomeye, atekereza ko ibintu abifite ubutunzi yarabonye, igitabwa igihugu yarakibonye, aragata ariko se uyu mwana azangorora ni mwana ki? Arangira avuga arambaza ati mwami wite kuzangorora iki ko ngenda n'incike, kandi nzazungura urugo rwanjye ari uzazungura urugo rwanjye ari Yezari umunyamadamasiko. Ati dore nta rubyaro wampaye kandi uwavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. So ngibi ibitekerezo bya Aburahamu asutse imbere y'Imana nko kumubwira atarega. Now ushobora no kwimagina kuki Imana ubundi iri kuzana iryo jambo ryayo, nuko iri kubona ibyo Aburahamu ari gutekereza. Aburahamu ibintu ari gutekereza ubwabyo ntabwo byazatuma biba. So mu kumuzanira ijambo no kugira ngo ahite koko asubize uko asubije, nasubize uko asubije Imana ibone kumufasha ngo kumukosora. Muri kubibona ko yabonaga intekerezo afite ntaho zihuriye n'ibyo yari yamubwiye mu gice cya 13. Wibuka umuyoboro w'intekerezo hano ni ikintu gikomeye cyane, kuko ni utegeka ko ibintu biba cyangwa n'ibibe, ibyo wibwira amanywa nijoro. Ati dore nta rubyaro wampaye kandi wavukiye mu rugo rwanjye azaragwa ibyanjye. So izi nizo zari intekerezo za Aburahamu, dore ni nabyo ari kwatura. Okay, wibuke rya jambo ushaka iminsi myiza abuza akanwa kuvuga ibibi n'ururimi ruvuga iby'uburiganya. So ninde uri kuvuga ibibi? Ibi bintu ari kuvuga ni ibiki? Nese ubwo yazabona ati iminsi myiza, ni muri urwo rwego ijambo ryamuje kugira ngo rimukosore, rimutunganye uko abona ibintu, ryongere kumwibutsa uko akwiye kubona ibintu n'uko akwiye kubyumva. Kandi ko ibi bintu bidakora ku kintu kimwe gusa, ku butaka, bikora no ku rubyaro. Nawe ntibikora no ku rubyaro gusa, bikora no ku butaka, nubwo babikora ahantu hose. Mbega ni ugusobanukirwa ibanga ry'uburyo bino bikora. Nicyo yari yahamagariwe gutindaho. Umurongo wa kane, maze ijambo ry'Uwiteka riza kuri we riti uwo si we uzaragwa ibyawe, Imana itangiye kumusubiramo, ahubwo uzakomoka ku rukiryi rwawe ni uzabiragwa. So Imana iri kumubwira iti niba utaranyumvishije neza, nshaka kugusobanurira ko uzaragwa ibyawe atari uwo nguwo Eliyazari. Ibyo ni ukwibeshya cyane rwose, ni no kumbeshyera. Uzi impamvu? Ahubwo uzava mu rukiryi rwawe, niwe navugaga ku rukiryi rwawe ni uzaragwa ibyawe. Okay, uzabiragwa. Umurongo wa gatanu, aramusohokana aramubwira ati raramurebe ijoro darama Aburahamu rarama. Aburahamu ajya hanze araharama nk'uko Imana imubwiye ararema, yongera arebe ijoro. Ubare inyenyeri niba wabasha kuzibara, ati urubyaro rwawe niko ruzangana. Murebe niba hari icyo Imana ihinduye, nta gihinduye ku byo yamubwiye ku gice cya 13. The same formula, formula ni imwe, mbega icyo gukora ni kimwe. Ntambwiye reka reka Aburahamu ongera urebe inyenyeri, uri kureba iki? Inyenyeri arizo wabara, reka da, uko ni kuri urubyaro rwawe ruzangana. Mu yandi magambo, komeza rero ugira iyo mirebere n'iyo mitekerereze, ntuhungabanywe kuri iyi nshuro, tinda ku mwana. Uke niba ari umwana tinda, reka intekerezo zawe abe aricyo zibona gusa, mubone gutyo. Umurongo wa gatandatu ngo nuko yizera Uwiteka abimwanyiza no gukiranuka. Iri jambo yizera Uwiteka mu yandi magambo, ako kanya Aburahamu agifashwa kubona ibyo bintu. Yose Aburahamu akiryo jambo rikimuza, Uwiteka amufasha kumusobanurira, nawe ahita abifata gutyo, abyemera gutyo. Iri jambo yizera Uwiteka abimwanyiza no gukiranuka, iri jambo kwizera Uwiteka ni ngo ni nk'uko umuntu yaba ari ku nzu ndende, inyubako ndende, etaje, inyubako ndende cyane, noneho umuntu akakubwira ngo simboka ngo ntacyo uri bubi, ngo aragusama, ngo simboka aragusama. So ngo icyo Aburahamu yakoze kwari nko kwijugunya, akemera yuko wamubwiye ko ari umusamari w'umusamari. So ni ibintu bibiri rero uwo muntu agomba kuba yujuje, uvuze ngo yagusama. Icyambere agomba kuba ari uwo kwizerwa atabeshye. Ubuso simbutse ntaba hari akava mu nzira ukagwa hasi, sibyo? Ibyo byaba bikurangiriyeho. Icya kabiri, hanyuma se usimbutse
akaba koko afite ubushake ariko nta bushobozi afite, afite ubushake ariko umugwiriye mwese mwapfana. So nubwo ngo hari ibintu bibiri, agomba kuba afite ubushobozi bwo gukora ibyo avuze, icya kabiri agomba kuba ari uwo kwizerwa ku buryo wamushyiramo icyizere cyawe. So ni nk'aho Aburahamu yirekuye aravuga ati oke, n'ubundi ntacyo ndamira, reka ndebe inyenyeri njye mpora nirebera abana, uko ndaramye nkareba hejuru sindi kubona inyenyeri, ndi kureba abana. Oh, glory to God. Imana ishimwe. Ngiki cyo cyicaye muri Aburahamu, nta mwana aragira, nta kiraba. Kuri inshuro ndi gushaka ngo use the same formula, nicyo ari kubwira bikoreshe, waba ari ibya business, byaba ari iby'urugo, byaba ari bizaza, byaba ari ibyo dealinga nawe, ari iby'akazi, ibikwerekeyeho byose. This is a formula. Nubitahura naze ngo niwumve ibi bintu by'uburyo umuyobozi w'intekerezo ukora, uzatahura ikintu gikomeye kizadetermining icyo ushaka, aho uzagarukira mu buzima bwawe. I'm telling you, ndikubwiza uko ibi ntago ari bishyashya, nagiye mu itangiro kugira ngo mbikwereke, birimo. Ngomba kuzagaruka nakweretse mu migani yuko irinda umutima wawe kurusha ibindi byose birimba, ni iby'ubugingo bikomoka, niho bicurirwa. Bikomeye icyo kintu. Icyo ni gushaka kwereka ni uko ntabwo ari bishya. Throughout Yesu abigarukaho, intumwa zibivugaho, so it's the same thing. Ni ibintu biri kugenda bigaragara, ahubwo bo benshi ntabwo bigeze babibona, ntibigeze babitahura, ntibigeze babibona gutyo. You see? Ntibigeze babibona gutyo. Aho rero naho rusingiye, nawe hari ikibazo gikomeye cyo kora kigomba gukosorwa no guhishurirwa uko kuri. Mbese? Naho. Ni iki tubona hano rero? Ngo aramusohokana aramubwira ati rarama, urebe ijuru, uba ari inyenyeri, niba wabasha kuzibara ati urubyaro rwawe niko ruzangana. Ni uko yizera Uwiteka, bimubaza abimwanditse no gukiranuka. So Aburahamu yahise yirekura. Yirekurira muri iryo jambo, aribona gutya atitaye ku cyo ari cyo cyose. Reba hano mu Baroma igice cya kane havuga ngo iki? Mu Baroma igice cya kane mu Baroma igice cya kane umurongo wa 16 ndagira ngo masome vuba vuba, nicyo gituma byose biheshwa no kwizera ngo bibe iby'ubuntu. Iryo sezerano ribona uko rikomerezwa urubyaro rwose, nyamara si urw'abakomeza amategeko gusa, ahubwo ni urw'abafite kwizera kwa Aburahamu ari we sogokuruza wa twese. Okay, bagiye kumuvugaho kwizera kwa Aburahamu kwari kumeze gute, nk'uko byanditswe ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Mbere iyo yize yari ariyo mana isura bapfuye ikiti bitariho nk'ari ibiri. Okay, so yizeye Imana ko igihe yamwiraga ngo azabyara umwana nta cyari kiriho. In fact, reka wumve igisobanuro ku murongo wa 18 ngo Aburahamu yizeraga yiringira ibitakwiringirwa. Sinumva ngo ibyo bintu byari out of it's off, out of context, it's not possible. Ni ibintu bidashoboka kwiringira ibitakwiringirwa, ni ubusazi. Donc byari bimeze nk'asohotse muri we ubwe, asa naho atari normal. Umuntu muzima ntabwo yakwiringira ibyo bintu. Mu yandi magambo, Aburahamu yizeraga yiringiye bitakwiringirwa ngo abe sekuruza amahanga menshi nk'uko byavuze ngo urubyaro rwawe niko ruzangana. So yari yumvishije ngo okay, urubyaro rwawe ruzangana nk'izo nyenyeri, nta mwana n'umwe afite. So urumva ibyo ari kwiringira ni ibintu utakwiringira, ni ibintu bitanasobanutse, ni ibintu bitumvikana bishoboka bite? Wumve ngo kandi nubwo abonye, murongo wa 19, kandi nubwo abonye umubiri umaze gusa n'upfuye, uko yari amaze imyaka nk'ijana avutse. Urumva Aburahamu ageze ku myaka ijana, akabona na Sara yaracuze kwizera kwe ntikuragacogora. Sara uvanye yuko atabyaraga yari yanacuze. Urumva ngo hari ibyo bibazo bibiri. So ngaho mbwira, uracyiringira iki se? Urumva ufite impamvu zo kwiringira? Urumva ufite impamvu zo gukomeza kureba ngo birashoboka ngo ndikubibona byabaye? Ari undi muntu yabivaho? Ariko aratubwira iki ku murongo wa 20 ngo ahubwo abonye isezerano ry'Imana ntiyashidikanyijwe no kutizera isezerano ry'Imana ryari riri, ryari uko we nabireba gutyo niko bizagenda. Ntiyashidikanya rero, ahubwo akomezwa cyane no kwizera ahimbaza Imana. So yajyaga abona umwanya wo guhimbaza Imana ariko ukayihimbariza abona byarangiye. Muri make guhimbaza Imana ni iki? Ni ukuvuga ngo ndi kubona byarangiye nkana celebra. Yahoraga ashima Imana celebra ko byabaye. Umurebye wagira ngo ni ubusazi, ariko byaje kugenda bite? Byaje gusoza afite uwo mwana, ndetse si n'umwana gusa, abo bana bose uko Imana yabivugaga bakundwa. Umuyoboro w'intekerezo nicyo kibazo. Ubwo biroroshye kubona yuko bitagishobotse ukurikije iby'umubiri, ariko iyo urebesheje ayo maso y'imbere, nta kabuza biraba. Shalom, shalom.
urupfu rwawe Yesu nirwo nyegereje data ngo tumere